gushyiraho telefoni. Aha, ngize amahirwe ndakubona. Baguhaye amafaranga ntumembe kandi baranyaguhaye byagenze ariko se ninde wahaye. Amakuru ndayafite ijana ku ijana. Oya. Amakuru ndayafite kubera ko nakurangiye gihe w'inzu. Urabyibuka. None kuki baguhaye amafaranga ntumembe kandi nzi neza ko baguhembe. Oya, ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho rwose ahubwo sigaho wigumya kuntesha. Wisatira, ntusatira ahubwo nturenge aho ngaho ni kumva. Umva rero nkubwire. Please. Umva nkubwire. Umva navuze ngo ceceka. Twumvikane. Amafaranga warayabonye ntiwe yabonye. Jewe nta mafaranga bampaye wana ntabwo ari komisiyo ntabwo ari hano uyu muke. Umva nkubwire. Umva wana, umva, umva. None byagenze bite? Twumvikane. Ntayo baguhaye? Je nta mafaranga nabonye. Ntayo nabonye. Nimpamagara umuntu akavuga yuko yaguhaye biragenda bite. Nawe garabizi ko nta muntu wigeze amuha. Nimpamagara nyirinza akavuga ko yaguhaye. Ko ari je wayikuranye. Jewe nta mafaranga je nabonye. Niyo mpamvu ntayaguhaye. Please umva. Biragenda bite niba kwemeza ko bayaguhaye none. Wowe ngaho banza usobanuze neza. Hanyuma umenye niba inkoraho. Inkoraho. Uyu inkoraho kuko ngambira ati nyamara bampembe wamweretse imari namweretse je w'imari maze kuyimwereka arayigurisha imara maze kuyitanga baranamuhemba kandi ari je byaturutseho bamaze kumuhemba amafaranga ntiyampaho muri make yagomba kumpaho uko byagenda kose arangije ntiyayampa warahembwe cyangwa ni wahembwe kose wa mugabo we no subiza yego cyangwa oya warahembwe cyangwa ni wahembwe urebye narahembwe ariko Wahembwa ngahe muri miliyoni 5 twari twumvikanye keba bampayemo 10 kwijana ubwo 10 kwijana muri 5 ngahe ubwo urumva birafata mu bihumbi bigera nko muri 100 oya yabaguye nta tureba ariko se uyu nimba yarakweretse imari koko waramuhamagaye umuha amafaranga Yes ntago byabaye ariko rero rwose nta nasangiye nabandi kuko nangiye umari ntabwo yari yange ngenyine urumva byagiye bihurirana na urubanza rw'abandi bavanze noneho reka mbunge kuko icyambere ni ukwiyunga mu muziki icyambere musaba imbabazi izo nsaba zose ubayamo uremera ariko nawe gutanga imbabazi genda byemera ariko aranyishye uyu mugabo rero nubwo yakosheje akaba yemera ko yakosheje reka tumuhe iminsi 10 mu minsi 10 uremera ko uzawabonye amafaranga y'umugabo kayamu ndabyemera urabyemera turabyandika tubishyire mu nyandiko wemere koko kuzamuha amafaranga nta kibazo rwose kandi reka nkubwire ikosa ubukozi yuriye mugenzi wawe nkuko ubu uri kwisibira amayira kuko ejo n'ejo bundi natwe tumenye kuryana ntabwo tuguha akazi kuko tuba tuzi kuri igisambo ryane aba ngusaba rero kutaryana na mugenzi wawe ahubwo mugabo uramwuzuzanya murushaho gukora kugira ngo mugire solidarity mufatanye mukundane ngaho ni muhoberanye ntimuzongere gushwana rwose ureba rero ubu rero kubatse ubumwe kuko nasanze mushwana none tubaye iki reka dusabe imana ntituzongere kugira gute kuryana ahubwo turushaho kugira gute gufatanya muri abantu babaka tumeze mukundane kabisa uzamwishyure umuntu kandi ndabona mujya no gusarega ubundi se mwaba mupfite reka duce ku kabari mbagure na gato